Nawe se? Meza. Ah, iminsi myinshi ko uvuze hose. Ntabwo ari cyane nkawe. Ah, amakuru yawe ra? Meza Si yayo. iwanyu, ah, natwe ni sawa ntari. Ubonye akavura karagwa. Ya, imvura ahubwo yenda kutwica, ejo bundi yatwaye abantu nka bangahe, ariko nta kundi nyine twarabatabaye birarangira. Abo mu rugo se ko ntabaherutse baba hehe? Sha, iyo uvuze abo mu rugo rero ngewe urananyibutsa, utuma mu mutwe bijagura kabisa. Kubera iki? Ewa, ntuzi. Umugore arananiye neza neza neza. Kahorera kunanije iki se kandi? Sha, arananiye burundu. Ubu noneho ngiye gukuraho. Se nawe ndagera mu rugo umugore ati kutako nta posho uzanye kandi ntako mba ntagize. None hasigaye ambwira ngo nifate n'imyeyo nkubure. Ese gukubura nta kibazo kirimo n'ubwumvikane bye? Nyine ntawe ikibazo kirimo, ariko byibura nagakubuye nawe ari mu kandi kazi mwana. Nkubure yicara amere nk'umwami amere gutya. Nanjye ndaho ndi gukubura koko. Ibyo ngibyo byo ntabwo ari byo, ahubwo reka njye nzashaka umwanya mbasure. Hari ibinyine uzadusure. Bite se? Ni byiza. Amakuru yawe ko wicaye hano se sheri? Si kwicara hari ikibazo kibirimo? Nta kibazo kirimo, ariko wakabaye uri no mu rugo byibura hari akantu tubi turimo urimo gukora. So wakabaye wicaye aha ngaha koko. Turimo twiki se wowe uko wari wagiye ninjye wagize waremewe mu rugo gusa kujya nkora imirimo yo mu rugo gusa. Ah, yego. Si ubundi uzanye iki? Uzanye iki? Ese wabuze iki ahubwo? Nose uhashye iki ahubwo? Ese wabuze iki? Sha nawe rwose umva nawe sinzi ibyamaze kunanira pe. Maze kukunanira se gute? Si utananiye ubundi uzajya ugenda uziraho uko ugiye uziraho ubundi buje kugira utanonera. Ese simba nahashye, ese wagira aho nzaniye? Wahashye iki se? Nese mu nzu nta kintu kirimo cyo guteka? Nawe genda rero ibirimo ujye kubiteka. Nawe umva nawe wa mugabo urananiye pe, urana n'umugabo ukurimo rwose. Umugabo utazi utashoboye guhahira urugo ubwo amaherezo azaba ayahe? Uvuze ngo nta mugabo ukurimo. Nta mugabo undimo? Nose umugabo utazi guhahira urugo ubwo aba ari umugabo. Okay. Ndabyemera nta mugabo undimo. Genda umesere ya shati yanjye y'umweru umpanagurire na cya gikapu. Nta kibazo. Nta mugabo undimo. Njye njya kumesa imyenda n'igikapu. Genda umesere ya shati yanjye y'umweru umpanagurire na cya gikapu. Nta kibazo nta mugabo undimo. Ntabwo wowe nta maboko ugira. Okay. Wowe nta maboko ufite. Niba ubyanze rero kanjye kubyikorera. Genda rwose. Sawa. Genda njyewe nta ngenda ujye kubyikorera. Awa nyine. Umugore ambwire ngo ntacyo maze, ntabwo ndi umugabo. Sibi ni ibiki ko? Nta kindi, njyewe ngiye gufata igikapu cyanjye n'ishati yanjye nigendere, kuko aho kugira ngo nzarware n'umugore ribi izarenza ijya kumfunga. Ubwo nyine amazi yakubwiye ngo winyogora bwati nta mbeho mfite. Nenga nze nigendere, wese ubwo ngubwo nta mugabo. Nta mugabo undimo kweri kweri kweri. Ya, ndumva uwo nguwo ari wo mwanzuro. Ese wowe byakugendekeye? Nk'ubu warakajwe n'iki? Ese abonaga nari nkomeje? Iki? Mbese ibyo umaze kuvuga ntabwo ubizi? None se wumvaga nkomeje? Nta mugabo undimo nyine. Kabiri kangahe se biba mu rugo ahubwo? Ubwo ni agasiripurize washakaga kunkorera. Nikiniraga rwose wa muntu. Urabona rwose nakubwiye ngo nta mugabo ukurimo. Sawa nyine. Nikiniraga da. Ntukunderega sheri ni ukuri. Wakinaga? Nakinaga. Ese ubwo ngubwo ayo magambo apfuye kuza gutyo gusa? Ngo da. Ni ukuri nakinaga pe. Asha naringize ubwoba. Ntacyo. Nizo wumvaga nkomeje. Imana ishimwe ubwo wakinaga noneho. Umutima wari uvuye mu gitereko.